hari ikintu kimwe kigenda kigaragara nuko abakristo turi umubare munini ngira ngo no muri statistique ziherutse gusohoka turacyara umubare munini ndetse muri kino gihugu cy'u Rwanda ariko ingorane ikunze kugaragara nuko umubare wacu utajyana n'umusaruro wacu wareba umubare w'abantu tuvuga ko turi abakristo wareba n'umusaruro uva muri twebwe ukabona bitajyana ngira ngo twebwe nk'abanyarwanda twarabisogongeye kurushaho cyane cyane mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi aho byavugwaga ko abarenga 90 niba ari nakangaye ku ijana bara abakristo ariko tukarenga tukagira genocide yakorewe abatutsi mu 1994 kera rero ibyo bintu najyaga nkunda kubivuga nkabicaho nakarongo nkanashimangira nyine uburyo ubukristo bwacitse intege ariko muri iyi minsi numva nanone mfite ibindi bimpinyuza nibaza ko dukunda kuvuga iby'icyo gihe ibyo uyu munsi byo bihagaze gute tugeze he mu gusa na Yesu tugeze he mu kuba umubare wacu n'umusaruro wacu byaba bijya kujya kuba kumunzana imana yabimpinyuje nko muri za 2002 hari umunsi twari ahantu dusenga tuvuga kuri icyo kintu tuvuga ukuntu bari abakristo batsinzwe hanyuma umwuka w'imana ahita ambwira ngo rambe ikintu kigutera kuvuga ibyo bintu nuko icyo gihe utari umukristo none uyu munsi urakijijwe uri kubikoraho iki uri gukora iki ngo ubukristo bube buhuye nuko Yesu abuvuga budahuye nuko buvugwa hano hanze cyangwa se ngo nawe ube umukristo ukwiriye kandi wagaragaza impinduka ucyo ni ikintu kiduhinyuza cyane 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 kubera ko kinatuma nabandi batabona ubukristo ngo bumve ari ikintu bashidukira batabona ubukristo ngo bumve ni ikintu cya banyotewe kubera ko ubundi ubuhamya bwacu nibwo bwagatumye abandi bifuza bakavuga ngo kubera ukusa kubera ukugenda nanjye nifuza gusa nawe mbwira namera nkawe gute ibyo nibyo dukeneye ariko ntabwo ari byo tubaho buri munsi kubera iki rero hari ibibazo rero turi bwibaza uyu munsi kimwe muri byo ni ikivuga ngo kuki bitugora gusa na Kristo muri kino gihe cyacu kubera iki bitugora gusa na Kristo kera najyaga nibaza ikibazo gikomeye nkibaza ariko abantu banyuze mu maraso ya Yesu ari benshi ageraho aracayuka ava mu imbaraga zo guhindura abantu byagenze gute ko wumva hari abakera nyine bemeye no gupfira ubukristo muri kino gihe twabona umuntu wemera gupfira ubukristo ntabwo ari ikintu cyoroshye guhita ubona kuki rero bitugora muri kino gihe gusa na Kristo ndetse no kugenda nkabwo ikindi tuza kwibaza no kwibaza ngo ese uyu musaraba wa Yesu watumarira iki muri urwo rugendo rwo gusa nawe nibyo ngerageza kuza kuvugaho mu magambo makeya hanyuma tugafata umwanya wo gusenga mu izina rya Yesu Kristo uyu munsi numvise biri bube ngombwa ko nza kugira ibyo nerekana nkoresheje demonstration ubwo ninza kukenera baza kumfasha nyabuneka muze kuza kunyemerera muze ngaragaze icyo nshaka kugaragaza akenshi iyo nshaka kumva ikintu binsaba gusubira inyuma nkibaza ikibazo kivuga ngo ubundi ndashya narura iki ubundi kuki ndi umukirisitu ubundi kuki ntari umuyisilamu kuki ntari umubudisti kuki ntari n'umupfumu nabyo tujye tubivuga kuki ntaraguza kuki ndaterekera kubera iki nihandishijeho imibabaro yo kwitwa ngo ndi umukirisitu ubundi bimariye iki ubundi birava he bikajya he kubera ko kutibaza ku bukristo tukabubamo bya bindi byo ku cyumweru ku wa gatanu twaje masengesho 40 twayikoze yarangiye twakomeje rimwe na rimwe bidutera kuba mu bintu tutumva n'impamvu yabyo kandi Petero waravuga cyane ngo nyabuneka abantu b'Imana ngo mujye muhora mwiteguye gusubiza umuntu wese ubabajije impamvu z'ibyiringiro bya muri iki gihe rero sinzi niba n'ibyiringiro tukibigira kubera ko no kubibwira abandi bishobora no kutugora kubera ko rimwe na rimwe ubusanga nibyo twiringira ubwabyo tutanabizi tutanabyumva tutazi niyo biva niyo biri kujya imana rero idufashe dutekereze kuri icyo kintu kuki ndi umukristo mu kugerageza kubisobanura numvise ari byiza ko duhera aho ibintu bitangirira dusubire mu itangiriro tubanze twumve uko ibintu bitangira muri bwihangane turi bugende dusirivora ariko turareba igice cya mbere cya kabiri n'icya gatatu cy'itangiriro hanyuma tujye twabona kuza ku musara wa Yesu ariko twahereye iriya hirya bihera
Iyo usomye mu gitabo cy'itangiriro ugasoma umurongo wa gice cya mbere umurongo wa mbere. Hari ukuri kuhavugwa benshi muri twebwe twirengagiza bikanatuma niyo bigeze kugakiza tugafata minenerwe kubera ko tutumva impamvu y'agakiza. Umurongo wa mbere w'igice cya mbere cy'itangiriro uvuga ngo iki? Ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Iki ni ikintu cyoroshye gisanzwe abantu twese tukumva turacyumva. Ariko kiraremereye. Iyi Imana tuvuga yohereje umwana wayo kugira ngo adupfire. Ntabwo ari Imana twitekerereje. Ntabwo ari Imana twaremye. Ntabwo ari Imana nigeze ngira umugisha wo kujya mu gihugu kimwe sanga bacuruza Imana. Ukajya muri shop mwiduka nkano mufite hano imbere yanyu. Ukagura mw'Imana ukayijyana ukayishyira ahantu warangiza ukayipfukamira. Mbarebye ndavuga nako kandi noneho ntugire ngo murabizi twebwe hari ibintu twita ngo ni ibintu by'abashenzi ukagira ngo nabantu batize ukabona umuntu aparitse vewiti agiye mwiduka kuko ni nawe ufite amafaranga yo kugura Imana imeze gutyo akayigura yarangiza akayipfukamira. Imana yacu ntabwo ari igurwa mwiduka. Imana yacu ntabwo ari yo mu bitekerezo byacu. Ni Imana rurema yavuze ngo mbere na mbere mbere yuko hatangira ibihe niyo yabitangije ibitangiza irema ijuru n'isi. Imana ishimwe cyane. Icyo kintu cyo kuba Imana dusenga ari Imana rurema ndakwinginze ujye ucyubakiraho kubera ko kikuvana gihita kivana mu zindi kategori. Hari deba mudahita mugirana n'abandi iyo batangiye kuvuga ngo ari kurabona na Buddha ngo batangiye kuvuga ngo ari kurabona na Muhammad ngo ari kurabona. Oya, iyacu ntabwo iri muri iyo kategori. Twebwe ni Imana rurema niyo yaremye ibigaragara n'ibitagaragara. Nta kiriho kitaremwe nayo. Bityo rero ikwiye kubahwa, ikwiye gucirirwa bugufi, ikwiye gusingizwa kubera kwirihariye kandi ni Imana idasanzwe. Haleluya. Hari igihe twe tuyitekereza ukumva na usa cyane cyane muri kino gihe cyacu nyine aho natwe twahindutse utumana duto dusigaye tunaba turi na barumuna bayo ukuntu. Hari ukuntu ugera ukagira ngo ni mwene nyoko, ukagira ngo ni nka mukuru wawe, ni nka anko, ni nka ki. Oya, iri muri kategori yayo. Iyo bavuga ngo ni yera nico baba bavuga. Baba bavuga ngo ntabwo ari uko yambara ibyera nubwo nayo byo yera nta ngo nta gicu cyo guhinduka cyangwa cyo cy'ububibugirimo. Nibyo nabyo birimo. Ariko kuba ari yera nuko yarobanuwe, nuko iri ku ruhande, nuko iri muri kategori yayo, niyo rurema twebwe turi biremwe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Cyakabiri nshaka kuvuga rero. Umanutse ukagera ku murongo wa 26 w'icyo gice, bwo nsimbutse ibintu byinshi. Ku murongo wa 26 w'icyo gice cy'ambere, ijambo ry'Imana rivuga aya magambo. Ngo Imana iravuga iti, tureme umuntu, agire ishusho yacu, ase natwe, batware amafi yo mu nyanja, n'inyoni, n'ibisiga, n'ibiguruka, n'ibisiga byo mu kirere, n'amatungo, n'isi yose, n'igikururuka hasi cyose. Ngo Imana irema umuntu ngo agire ishusho yayo, afite ishusho y'Imana niko yamuremye, umugabo n'umugore niko yabaremye. Imana ibaha umugisha. Imana irababwira iti, mwororoke, mugwire, mwuzure isi, mumwimenyereze ibiyirimo, mutware amafi yo mu nyanja, n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Imana yacu ishimwe cyane. Haleluya. Iyi Imana rero muri kwa guhambara kwayo itatugishije inama, itabanje ngo ikoreshe gahunda ivuga iti tujye mu matora dukore referendum yo mu bitekerezo byayo, kubera kwa ubudahangarwa bwayo iravuga ngo reka tureme umuntu, ariko ntitumureme bisanzwe, tumureme mu ishusho yacu ase natwe. Bantu b'Imana muzi gusoma, iwacu aho nkomoka hari ibintu ntajyaga mbwira abantu kubera ko nari nzi ko mu rusengero habaga harimo na kimwe cya kabiri kitazi gusoma, babaga bakiri kwigayiga. So hano rero nabivuga, mumbabarire mu bari inshuro bavuze ngo Imana iremu umuntu mu ishusho yayo, ngo reka tureme umuntu mu ishusho yacu ase natwe, ngo nuko Imana iremu umugabo n'umugore mu ishusho yayo, ngo mu ishusho yayo niko yabaremye. Mwumvise iryo jambo ryitwa ishusho? Iryo shusho riragarutse inshuro nyinshi. Wakwibaza ngo kubera iki mu ishusho yayo? Benshi hari igihe tubitekereza ukavuga uti buriye bwo mfite amatwi nayo ifite amatwi, buriye ubwo ndeba mu maso nkaba ndeba nayo ifite amaso. Nibyo nabyo nibyo kandi nibyo n'ukuri, ariko ndagira ngo nkongerereho ikindi. Buriya Bibiliya iratubwira mu gitabo cy'Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 15 ngo Yesu niwe shusho y'Imana itagaragara. Haleluya. Bivuze iki rero? Bivuze ngo ishusho y'umuntu, reka nongereho ikindi mbere ntaravuga kuri icyo ngicyo. Bibiliya iranatubwira mu gitabo cyo kuva ngo ndabinye Imana igiye gutanga amategeko mu gice cya 20 iravuga ngo nimukagira izindi mana mu maso yanjye,
Icya kabiri yavuze ngo iki? Ngo nimukiremere igishushanyo kibajwe, ngo mwiremere indi shusho isa n'ikintu icyo ari cyo cyose cyo mu ijuru. Nimwambonye kuri wa musozi, hari ikintu mwabonye kindi, nimuziremere indi shusho. Kubera iki? Ni mwe shusho yanjye. Kubera iki? Mwaremwe mu ishusho y'Imana. Imana ishimwe cyane. Imana rero mu kuturema yaturemye kugira ngo duhinduke abaroprezanta bayo, duhinduke abayihagarariye. Kuko ishusho ni uguhagararira. Ishusho yanjye isa nanjye, siko bimeze? Kandi ukubise ishusho yanjye nanjye ngukubise imbwa bashaka shebuja. So niko bajya bavuga mu Kinyarwanda. Ishusho, kuba turemye mu ishusho y'Imana, ni uko Imana yavugaga ngo nejejwe n'uko ndi, ariko sinshaka kuguma gutya gusa. Reka nextending uwo ndiwe, niyagure mbese niyagurire muri uyu muntu, agenda atware, yimenyereze ibirimo, agaragaze uwo ndiwe, agaragaze gukiranuka kwanjye no kwera kwanjye. Imana ishimwe cyane. Ibyo ni by'Imana yari kuremeye. Ibyo rero bigasaba ikindi kintu gikomeye cyane cyitwa umubano nayo. Ravuga ngo ibi bintu uzabishobora ari ukubera ugiranye umubano nanjye. Bityo rero nkuremye ufite umwuka, kuko nanjye ndi umwuka, kugira ngo ujye usenga mu kuri no mu mwuka, ubashe gukora bya bindi naguhamagariye gukora. Imana ishimwe cyane. Ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi, iravuga ngo ntabwo mbirekeye aho gusa, ntabwo mugiye kuba ishusho yanjye nk'amarobo. Urabona twese dusigaye dutunga amatelefoni, kandi murabizi amafaranga muba mwarazitanze, kandi umuntu arayisiga agahita abimenya. Ejo nagiye kubwiriza ahantu nsize umwana mu rugo arwaye, ngeze mu nzira nsanga nayisize. Navuga ni ko nsize bagiye kujya kwa muganga, niba ajya kwa muganga ntaramenye uko bimeze gute. Ndakata nsubira mu rugo kujya gufata telefone, yahindutse nk'akaboko ka gatatu. Iyo uyisize urabimenya ko wayisize. Ariko reka nkubaze, iriya telefone uzi niba igukunda cyangwa itagukunda? Hari umunsi yari yabyuka ngo ikurebe mu maso ivuge ngo yo, ngo mbega ukuntu ngukunda pastoro, ngo buri igitanga ishwishwishwishwi. Iyo telefone ntiyabikora. Imana rero iravuga ati sinshaka kurema za telefone, ndashaka kurema abantu dufite icyo dupfana, bashobora kundeba mu maso bakamitamo bakavuga ngo ndagukunda Mana, kandi ndakwemeye, kandi ndashaka kugendana nawe. Ni wowe Mana yanjye, ni wowe niringiye, ni wowe byose kuri jyewe. Nicyo cyatumye mu gice cya kabiri iduha iravuga ngo dore mwemerewe kurya ku biti byose byo muri iyi ngobyi, ngo usibye igiti kimenyeshe ikibi n'icyiza. Ibyo kumenya ikibi n'icyiza mubimparire, nzajya mbabwira ikiri cyiza, mbabwire n'ikibi. Mwebwe mwishaka kubimenya, mugumane innocence yanyu, munyizere ko ari jyewe wabamenyera ikibi n'icyiza. Ariko kuko ntabaremye nka robo, mwemerewe no kukirya. Ariko nimukirya, mumenye ko hari ingaruka zizaza. Dore akaga kacu rero kandi kanakomeye n'uyu munsi. Iyo ugeze mu gice cya gatatu, ubona uburyo umwana w'umuntu yashatse guhinduka Imana, Imana itabigizemo uruhare. Bibiliya iravuga ngo inzoka iraza yegera umugore iramubwira ngo harya koko Imana yaravuze ngo nimukarye ku mbuto zose zo muri iki giti zo muri iyi ngobyi? Ati oya, Imana yatubujije igiti kiri hagati mu ngobyi, kandi yaravuze ngo umunsi twagikoze no gupfa tuzapfa. Nabo batangiye kubivanga. Hanyuma inzoka iramubwira ita karakarakarakaraka, ntacyo muzaba, ahubwo muzahinduka nk'Imana. Umuntu yumvise ko ashobora guhinduka Imana, Imana itabigize mu ruhare, aravuga ati ibi bintu ngiye kubifata, ngo arebe icyo giti, ngo aracyitegereza abona ni cyiza, ngo ko yari icyo kwifuza, ngo aragisoroma arakirya. Mu yandi magambo ni ukuvuga ngo yise Imana umunyabinyoma. Mu yandi magambo, Satani ni uvuze iby'ukuri ariko Imana ni inyabinyoma. Yemeranya na Satani aho kwemeranya n'Imana. Kandi reka mbabwire bantu b'Imana, dore iyo ndwara niyo turwaye na bugingo n'ubu, gushaka guhinduka utumana Imana itabirimo. Reka nanabivuge gutya, nubwo wenda mushobora kuza kutabyemera, ariko reka mbivuge. Niki twica mu bukristo bwacu? Ni ugushaka gukiranuka Imana itabigize mu ruhare, kwiremera gukiranuka kwawe, ukavuga ngo njye sinica, siniba, sindoga, n'amazimwe sinyagenderamo. Murambwira ngo nkizwe iki? Murabona hari icyo mbaye? Uriya ukizwa ndusha iki? Kubera iki? Ni ugukiranuka kwanjye Imana itabigize mu ruhare. Uyu munsi intambara nyinshi tubamo no muri iyi si ya Nyagasani niz'abantu dushaka guhinduka utumana Imana itabigize mu ruhare. Turashaka kujya ku kwezi, twanagezeyo. Ubu noneho hariho gushaka kwimurira abantu kujya gutura kuri Marisi. Ubu hariho ibintu byitwa humanism, bivuga ngo ni wowe gisubizo cy'ibibazo byawe, Imana nta hantu ikwiye kugaragara. Gushaka guhinduka Imana itabigize mu ruhare. Icyavuyemo ni ikihe rero?
kubera ko abantu bateye Imana umugongo banze kuyemera, banze kuyemerera, byazanye umworera hagati yacu n'Imana. Imana igera nubwo ivuga iti ngo no mutakemera ibyanjye, rekana n'abasohore muri ingobyi mugende musohoke, kuko aracyari mu igiti cy'ubugingo mukiriyeho, mwazapfa mumeze gutya, kandi kubacungura byaba birangiye, mwazaba mubaye permanently abanyabyaha, kandi igihe natangije umugambi wo kubacungura. Nicyo cyatumye dusohorwa mu ngobyi ya Edeni, turagenda tujya kuzerera na n'ubugingo n'ubu bamwe bakizerera. Bantu b'Imana rero, dore ikibazo dufite muri iki gihe. Iyo tubwiye ngo abantu nibakizwe, hari igihe bagira ngo turahabwira ngo jya muri iri dini. Twavuga gukizwa, umuntu akavuga ati ni uguhinduraho akantu gatoya, ni ukureba nk'utuntu nka tubiri cyangwa dutatu mu byo nakoraga, nkagira kamwe mvanamo, hanyuma nkazaza bakantera igishahuro cy'amazi cyangwa se bakanyinika, ubundi ubuzima bugakomeza. Ariko ko nguko ntabwo ariko Bibiliya ibona umuntu utarakizwa. Nshobora kuba naravuze aya magambo aha, ariko ntibintera isoni kongera kuyavuga. Tujyane mu gitabo cy'Abefeso, igice cyaho cya kabiri, dusome duhereye ku murongo wa mbere. Twumve iyi Imana ikora diagnosis, ireba abantu ibabona gute, ibabona gute, kugira ngo tujye twamenya imbaraga z'umusaraba uko zimeze. Abefeso igice cya kabiri umurongo wa mbere kugera ku murongo waho wa cumi, ijambo ry'Imana riravuga ngo namwe yarabazuye, mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu, ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'iyi si, mugakurikiza umwami utegeka ikirere ari we mwuka ukorera mu batumvira. Kandi natwe twese twahoze muri bo, dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza, tugakora ibyo kamere n'imitima byacu byishakira, kandi ku bwa kavukire yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose. Ngo ariko Imana, kuko ari umutunzi w'imbabazi, yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze. Ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ubuntu nibwo bwabakijije, nuko ituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu, kugira ngo mu bihe bizaza izerekana ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose itugirira neza muri Kristo Yesu. Mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana, ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira, kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Imana yacu ishimwe cyane. Ndagira ngo nsabe abantu batatu baze bamfashe kugira ngo nerekane icyo ndi kuvuga ahangaha. Batatu bihute, bihute bamfashe. Muhumure ntabwo mbakoze isoni, karibo bed ntacyo arundi waje hirya nta kibazo rwose, murakoze cyane. Muri mwe batatu ninde wumva ari intwari kurusha abandi? Nuwo musaza, okay, arakoze cyane. Nawe urabyemera cyangwa? Okay, arabyemeye. So Obed rero kuko ari we wa mudesignetinze, Obed ndamuhuye umutaka awufungure, hanyuma n'intwari yacu nayo ndayihuye umutaka, hanyuma uyu mwene data we aragumana nanjye hano, hanyuma ngira icyo nerekana. Kansabe mwene data w'intwari aze kuri runo ruhande. Dore ibintu nahereye kare nshaka kubabwira ni ibingibi. Turi kumwe abantu b'Imana, Obedi ahagarariye Imana, uyu mutaka murabona ko ari mwiza. Ijambo ry'Imana riravuga muri Zaburi ya 91 nguba mu bwihisho bw'isumba byose, azabwira Uwiteka ngo uri umutabazi wanjye, uri igihome cyanjye kinkingira, Imana niringira. Iyo tutwikiriwe n'Imana tuba dutekanye, kandi ibintu biba ari sawasawa. Turacyari kumwe. Ya Mana rurema rero yaturemye ishaka ko tuba hano, tugahinduka ishusho yayo tukajya kuyihagarariraho idutumye hose. Turacyari kumwe. Dore ikibazo cyabaye rero. Uyu mugabo nawe yitwa Lusoferu cyangwa se Satani, umwanzi w'Imana. Ayo ni amazina atandukanye Bibiliya igenda imuha. Ni ikiremwa kinacyo ngivuge, kubera ko hari abakristo babayeho mu bwoba bwo gutinya Satani, bicaye bavuga ngo buriya urugamba hagati y'Imana na Satani ntawe uzi uko bizarangira, bimeze nk'intambara ya Ukraine n'Uburusiya. Kera bavugaga ya Irani na Irake, ubungubu izo ntizikibaho, ubu ni Ukraine n'Uburusiya. Akaba nk'umuntu wicaye abaho mu bwoba avuga ati nta wamenya buriya na Satani nawe afite imbaraga, hari umunsi azigaranzura Imana. Reka nkubwire ikintu kimwe, Imana ni umuremyi, Satani ni ikiremwa. Imana iri muri kategori yayo, Satani nawe ari muri kategori yacu y'ibiremwa. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo uve mu bwoba bwo gutinya Satani, ariko nanone ntumucamaze, umenye ko ariho kandi umenye ko akora.
Dore ikibazo cyabaye niki. Imana imaze kurema umuntu, imuremye imukunze, ikamuha ubutware, ikamukorera bya bindi byose. Satani yaranungunitse aravuga ati ni gute naza nuriya muntu akaza munsi y'ubutware bwanje nange nkamutegeka. Niko kugenda yegera umugore, nari kuba nazanye n'umugore hano ariko kubwo umwanya munyemerere simuzana. Yegera hafi. Yegera hafi yosha umugore ndetse n'umugabo bigera ubwo bavuga ngo ntabwo tukemera iby'Imana ivuze, turemera ko ibyo Satani avuze ari byo kuri. Maze bahitamo guhindura ifishi yabo. Bimura urugo rwabo baruzana munsi yo gutwikirwa na Satani. Bantu b'Imana, dore aka niko kaga gakomeye gashobora kuba karigeze kabaho mu buzima bwa mwene muntu. Umunsi twatakaje kuba mu bikari by'Imana, tugatandukana nayo, icyaha kikadutandukanya nayo, ingorane niho zose zatangiye mu buzima bwacu. Wa wundi warakara ko mumara, harya yahindutse iki? Wa mugore. Wa wundi wajyaga wumva imirindi y'Imana akajya kuyisanganira, noneho arayumvise, aho kuyisanganira agiye kwihisha. Wa wundi wari wambaye ubusa ntamenye ko yambaye ubusa, isoni zitangiye kumukora ngo atangiye kwiremera ubucocero. Kubera iki? Icyaha cyinjiye kandi akaga kabonetse. Dore ingorane iko rero Imana ibivuga nuko nguko. Kubera ko abantu tuba dutuye ahangaha, mwabonye umutaka wari kukumeze, mwarebye uyu nguyu mu gihe cy'izuba ushobora kugira icyo kumarira, ariko muri ya mvura nk'iyaguye iwacu ejo itaraguye ahandi henshi, uyu ntacyo kumarira. Kubera iki? Kubera ko uratobotse. Hari igihe rero umuntu amara igihe ari hano akajya areba akavuga ati ariko ko mujya mu ishuri nanjye nkajyayo, kuko muhinga mukeza cyangwa mukarumbya nk'uko nanjye narumbije, mpundushiki? Ibyo bintu byanyu byo gukizwa muba mubijyana he? Ariko hari umugani baca mu Kinyarwanda ngo harya ni umwijuto w'ikinonko ngo ugira ngo imvura ntiza. Hari igihe ushobora gutekereza ngo ntacyo mbaye, nituriye ahanga hari icyo mubona mbaye se? Kubera kubona urabyuka. Bibiliya iravuga ngo Imana igushiriza izuba n'imvura ababi n'abeza. Hari umunsi Yesu yaciye umugani aravuga ngo urukungu no mu masaka, abantu bati tugende turandura, ati oya mubireke bikurane, umunsi uzaba umwe ubwo nzarandura, nidusarura nibwo nzagenda bya bindi byose nkabijyana. Cya cyanditswe rero twasomye cya Befeso igice cya kabiri umurongo wa mbere kugera ku murongo wa cumi. Iyi Imana ihagaze ikareba abari hariye, ntabwo ibabona nk'abantu bari aho ngaho bashobora kuba barwaye nk'umutwe ari nko gufata parastamol, cyangwa se uri aho ngaho ushobora no kuba yatangiye no kurwara ari gutitira ariko atarajya kwa muganga. Iravuga ngo mwari mupfuye, barajyanye rusororo, barashinguye imva, barayubakiye, mumaze igihe mujya gusura. Aho ngaho naho ngaho uko ni ku Imana iba ubona abatuye aha ngaho. Impamvu nashatse kwerekana ibi ngibi ni iyi, nagira ngo ngutere ishyaka ryo gukunda agakiza kawe, ariko ngutere n'ishyaka ryo kubwiriza abandi kugira ngo umenye aho batuye. Buriya wa mwana wawe usibye ko abarokore nyine ari ukuntu ibyo bijya bitadufataho. Hari indirimbo turirimba ngatekereza niba tuzumva cyangwa se bikanyura, hariyo twajyaga turirimba ivuga ngo tuzagenda dutambagira muri Yerusalemu nshya, tuzaribatira abanyabyaha munsi y'ibirenge byacu, harimo na nyoko, harimo na so wanyu, harimo n'ababandi, kandi ukayiririmba wumva ureza gatuza ngo uzabaribatira munsi y'ibirenge. Kubera gusa kudasobanukirwa ngo nyamara aba bantu barapfuye, bapfuye bazize ibyaha n'ibicumuro bya, uko ni ku Imana ibabona. Bityo gira umwete wo kubabwira kugira ngo nabo baveyo, kugira ngo nabo basobanukirwe. Muririmbyi umwe yararimbye aravuga ngo mfite umukiza ujye umvugira ku Mana, ngo mu gitero kimwe agera ahantu aravuga ngo njya ninginga Imana ngo ikwereke Yesu uhabwe ubuntu nk'ubwo nanjye naha. Imana ishimwe cyane. Hano rero tuba dupfuye, umusaraba wa Kristo uhinduka uburyo bwo kuzura abari bapfuye bazize ibyaha n'ibicumuro bya. Umusaraba wa Kristo ntabwo ari uwo kwimprovinga ubuzima bwacu ngo duhinduke beza kurushaho. Umusaraba wa Kristo nufata ba bandi bari bapfuye bazize ibyaha. Pawulo yageze ahantu aravuga ngo natwe twahoze muri abo ngabo, ngo kandi ku bwa kavukire yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose.
ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo, iratuzamura itwicaranya nawe mu buryo bw'umwuka hano mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Kanongere mvuga ikindi, buriya abantu batuye hano mbivuge gutya, muzi nduba, nduba murahaze, hamwe batwara ibishingwe. Niba bamaze kujya mu mifuka sindabimenye. Niba imodoka yaraje yo kubatwara, murabizi ko dutanga amafaranga yo gutwara ibishingwe muri karitsiye. Niba imodoka yaraje kubafata sindabimenye, kuko bamwe hari igihe ziba ziri hafi kuza kubafata. Uko uvuye muri uyu mubiri ubwo uba wagiye nyine ukagenda utaramara kugera ku musara, ubwo biba birangiye ujya kwisanga ukazisanga indubu. Kambivuge neruye kubera ko ndabizi nshobora kuvugira mu migana abantu bamwe ntibabyumva. Gehinomi iriho, umuriro uriho, ikuzimu hariho. Kandi reka nkubwire, ntabwo Imana yigeze hategurira abantu, yahateguriye Satani. Ariko dore ikibazo cyacu, dukunda Satani cyane, akatubeshya akadutwikira. Buriya uvuye muri bisi ugiye muri bisi, hari umuntu duherutse kuganira yagombaga gutaha Batsinda, agera mu mujyi yananiwe yuririjya karurumu. Wageze ngo Batsinda ntibyamusabye kujya karuruma kugira ngo azabone uko agaruka Batsinda. Kubera iki? Bisi urimo iyo udapanduye hakiri kare, aho irangirije nawe niho urangiriza. Ivuga butumwa dukora niribwira abantu ngo nyabuneka babajyanye induba. Ubwo babajyanye induba, twe hari umusaraba wa Kristo twamenye, uwo musaraba waguhindura ukaguhindura umumaro ku Mana, ikavuga ngo ngiye kukurisayikoringa. Mu bintu bya risayikoringa twe ntiturabyumva cyane hano mu Rwanda, byo kongera gufata imyanda yari igiye kujugu ikongera igahinduka iy'umumaro. Kuko uko niko tuba tumeze, ariko ku musaraba wa Yesu turongera tukagirwa agaciro, turongera tugahinduka abagaciro imbere y'Imana, turongera tugahindurwa. Wa wundi wari umusinzi, wa wundi wari nyakugendera nyakwigendera, Imana ikongera ikamuha agaciro. Ariko bantu b'Imana, ubu ni iki cyari kuzankura ku nzoga rwose? Ku myaka 17 nicara mu kabari, nkajyayo mu gitondo nkazavayo bafunze, muzi bya bindi bavuga ngo zamura amaguru bakorope. 17 mu kabari, hari umunsi natashye ntaziyo ntaha, utambaza n'izina ryanjye ngo ndimenye, ndagenda nirinda guhengama cyane ngo ntazimene, kubera ko nazi nkweye zigeza aha ngomba kwitonda nkagenda zimeze gutya, ngo nari kuzaba umumaro mu buhe buryo. Ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi, itariki 20 z'ukwezi kwa 6/1998 mpura na Yesu ambwira ko ndi umunyabyaha, nanjye ndihana maze ndizera maze nawarankiza maze mpinduka umumaro. Ntabwo mwari kuba munzi urwagwa rwari kuba rwarampitanye. Aho reka mbivumvishe gutya, umwe mu bo twasangiraga, umuntu w'umuhanga, twiganaga amakayi ye yose twarayanyweraga kubera ko ntiyajyaga akenera gufata note. Ubundi mwajya kujya mu kizami muhagaze mutegereje ko mwarimaza akakubwira ntizi kayi, ukamuhereza agafeyeta agafeta, yarangiza mukagenda mwagera mu kizami akagutsinda. Umaze ibyumweru bingahe wiga warapanitse warize akagutsinda. Dore ikibazo cye rero, Imana ingirira neza mpura na wa musaraba unkorera recycling, mubwiye ibyambayeho anca amazi aravuga ati rambe sinzi ibyagufasha ubwo hari agakobwa ukurikiye, genda nyine ubwo nge nta mukobwa nkurikiye y'ubwo tuzamenya uko bizagenda. Aguma mu rwago, twese twabonye buruse zitujyana kwiga ibutare, we ntiyashoboye kujya kwiga ibutare. Uyu munsi sinzi niba aho muherukira yikoreraga inzoga muri icyo cyaro, abamubonye bamunsi nibo bamuhereza gurukweto rwo kwambara. Nimba bwira ngo ni recycling, mwumve icyo ndi kuvuga, ntabwo ari amagambo yo gupipira. Oya, Imana iguhindura umumaro kubera ko ahuye n'umusara. Ariko nudahura n'umusara, aho bisi urimo izarangiriza nawe niho uzarangiriza. Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo, irangije iravuga ngo mbagiza b'umumaro nimugende mubwire n'abandi. Kubera iki? Kubera imbaraga za wa musaraba. Nta kindi cyahindura umuntu
usibye imbaraga z'umusara. Muracyankurikiye abantu b'Imana. Kamvuga ibindi bintu nka bingahe hanyuma muracyafite akabaraga cyangwa murakoze cyane. Dore ingorane zacu rero. Ibintu byose biba biryoshye. Kugeza umunsi ugiye kubishyira mu bikorwa. Bamwe twapfubiriye muri iyi nzira. Umuntu aricara akavuga ati ariko buri hariya nahagerane. Kanje muri korali, kajya muri korali. Bakimwigisha uko baririmba akavuga Yesu akavuga ibiki byose. Ariko ibyo ntabwo bishaka kuguhindura umuntu w'Imana. Buriya kimwe mu bintu nzi nukumva imodoka ihinda nkaba nakubwira n'ubwoko bw'imodoka ihinda iyo ariyo. Kandi ngira umwana nari nzi guhinda nk'imodoka. So ubu rero kuba nzi guhinda nk'imodoka nkaba nagenda nkanayigana nkayihinda nkayo ntabwo bingira imodoka. Ni kimwe no kuvuga ngo wagiye muri korali ngo wamenye za Yesu ashimwe wiyirije wagize gute ariko utaragera ku irembo rirasukirwaho. Ntabwo bikugira umukirisito. Dore ya ndirimbo ikivuga. Yambwiye ko ndi umunyabyaha. Buriya utaramenya ko uri umunyabyaha. Ibi bintu bizahora ari amateka kuri wowe ujye ubirebera hariya. Kuko benshi dufite agakiza. Tuvuga ko twakijwe ariko tutaramenya ko turi abanyabyaha. Uzabyumva iyo tugiye gutanga ubuhamya. Tujya kuvuga umuntu akavuga ati urabona ngewe sinzi n'icyo nakijijwe urabona sinibaga sinatukanaga mbese urebye sinzi n'icyatumye Yesu ajya kumusaraba ku bwanjye mbese azize ubusa mva reka nkubwire ntabwo ukore ntabwo ikikugira umunyabyaha ari uko ukora ibyaha ahubwo ukora ibyaha kubera ko uri umunyabyaha abisubiremo ntabwo ikikugira umunyabyaha ari uko ukora ibyaha ahubwo kuba uri umunyabyaha nibyo bigutera gukora ibyaha. Kera turi abanyeshuri twajyaga tuvuga ngo njye sinakwiba. Umuntu umwe aratubwira ngo ubundi se mwakwiba iki ubungubu hano mufite iki mwakwiba. Reka bazagushinge banke baguhishinge umutungo niba uzamenya niba utakwiba. Naho ubundi ushobora kwibeshya ukigira ngeso nziza kubera ko utarabona ikigukanda. Ubundi cyagukanda tukajya twamenya dukeri buwati toshofu. Nibwo ujya kumva umuntu akavuga ati nge subiye mu mubiri twabonana. Nsubiye mu mubiri twabonana nakwereka ko umusinde yarenza akanwa akarwa. Nsubiye mu mubiri hari uwo twabanaga yajya avuga ati mana mfasha aya maboko ndakubita umuntu. Kubera ko yavugaga ati ndeba nabi ndaza kumukindura. Akavuga ati Yesu mbabarira umfatira aya maboko naho undi ndakubita umuntu ndamurangiza. Icyo nshaka kubabwira ni iki ngiki. Utaramenya ko uri umunyabyaha ntuzigera uhana agaciro Yesu. Umenye n'imbaraga z'umusaraba we umenye ko arizo zakuvana mu bunyabyaha ariko benshi turavuga ngo twarakijijwe tutaranamenya ko turi abanyabyaha icya kabiri nshaka kuvuga aho ngaho mwambwiye ko ndi umunyabyaha nanjye nakoze iki narihane kwihana kwacu rero gusigaye kurimo tekinike nyinshi gusigaye kurimo subira mwaya magambo mwami Yesu nemeye ko ndi umunyabyaha nemeye ko ndi umunyabyaha ndagusabye imbabare ibyaha byanjye ndagusabye imbabare ibyaha byanjye urari urakijijwe ubaye umukirisito tukamuhata ibyanditswe n'ibiki byose se ko nta cyaha na kimwe yihanye ubwo byagenze gute Yesu ageze ku mugabo witwa Zakayo Zakayo akubise amaso Yesu atanamubwirije Zakayo yabanje kwemezwa mu mutima we ibyaha bye icya kabiri Zakayo abivugisha kanwa arabyatura icya gatatu Zakayo abishyira mu bikorwa dore kimwe mu bitwiciye ubuhamya umuntu abari umukorokore hanyuma umuntu akavuga ati hari kuriya muntu azaza kunyishyura amafaranga yanjye rya warakijijwe nturajya gusaba imbabazi abo wahemukiye warakijijwe nta nuzi niba waranakijijwe ariko Zakayo we yahise ahagurukaho abwira Yesu aravuga ati mva rero kimwe cya kabiri cy'ibyo ntunze mbihaye abakene igisigaye nacyo nsigaranye ngiye kugikoresha mu kwishyura abo nahemukiye kandi uwo nahemukiye ntabwo ndi bumusubiza ayo namwambuye ndamukubira inshuro urumva Yesu agiye kumureba yavuze ngo iki ngo agakiza katashye muri uru rugo njya nibaza niba ukizwa Yesu yaravuze ayo magambo njya nibazwa niba warigeze wemezwa mu mutima ngo nurangize unabyature nurangize unabishyire mu bikorwa ntabwo nzibagirwa umunsi nagiye gusaba imbabazi za minerivari nari narariye induru zaravuze inshuro eshatu agenda amasaha atatu nagerayo nareba kungeze ku muryango w'umucunga mutungo nkavuga nti mbiswara aho gupfa none napfesha nkongera nkitahira umwuka w'Imana kongera akangenda akavuga ati rambe ugomba kujya gusaba imbabazi byanze bikunze ubwa gatatu ndavuga ngo kama mbaya ngiye kumusaba imbabazi ndagenda namubwira nti rero buri igihembwe cya kabiri
mwaka wa gatanu nubwo narangije nabonye diplome ariko nzi ko icyo gihembwe ntakishyuye amafaranga narayanywereye nje gusaba imbabazi nje no gusaba ngo mbabare rumpe igihe nzayishyure umugabo amara igihe andeba andeba yabuze icyambwira arambwira ngo uzi ko ari igihe babazeho umwenda kubutinyutse ukamza kumpangara genda ndakubabariye nuho umwenda uzawureke nuzirirwe wishyura genda ndakubabariye numve rero ingorane zibaho umugabo ni umupastor nange ndumuvuga butumwa ibaza ukuntu nari kujya njya kubwiriza mu itorero rye umwuka akajya agaruka akavuga ati rambe uyu mugabo waramwibye ariko ducecekesha umwuka akavuga oya ibyaha byanjye Yesu yarabitwikiriye atwikira ibyo watuye wo kagira Imana we icyaha utaraganiraho na Yesu cyose icyaha utaramwaturira icyaha utarajya gusabira imbabazi icyo cyaha gishobora kuba kikukurega ari nayo mpamvu ubona mu bukristo bwacu tuba tujegaje niyo mpamvu uzareba iyo ugiye kujya mu mwuka Satani ari yeranje akaza n'umuntu ujya gusa na wa wundi wahemukiye ugahita uvuga uti nkuya aje gusenga ajya hehe ugahita wumva uguwe mu kantu kavuga uti nk'aba bajya hego kubera iki kubera ko afite ibyo akurega ariko ukwiye kubaho umeze nka Yesu warebye mu maso ya Satani avuga ngo dore umwami w'isaraje ariko ntacyo mfiteho ariko abarokore benshi Satani afite ibyo aturega kubera ko ntitwihanye ngo twihane tumaramaje ngo yihane mu mutima wihane mu magambo unihane no mu bikorwa ko niko guhura n'umusa naho ubundi tuba tubeshya n'abantu b'Imana naho ubundi abari igipindi dutera mvuga ikindi kimwe cyangwa se bibiri ndekeraho cyakatatu nshaka kuvuga kwizera buri hari abantu twizera Yesu nk'uko twizera Rwabugiri twumva yarabayeho Rwabugiri nizera ko yabayeho nubwo ntamubonye ariko ntacyo bihindura ku buzima bwanjye harabizera Yesu rero nabwo muri ubwo buryo akumva ni Yesu uri historical wo mu mateka wabayeho muri Palestina n'ibindi byose ariko kumwizera birenze ibyo no kuvuga ngo ntabwo yaje mu isi kubera ko yaraje mu butembere kuko yaraje muri tourism nige yaje gushaka bya bindi byose yakoze wa musaraba yagiyeho ni ku bwanjye bityo rero nshyize ibyiringiro byanjye muri we kubaho kwanjye niwe kandi no gupfa ni inyungu utarageraho buryo umusaraba ntacyo ubukubwiye bisigara ari ibintu biri historical mvuga ikindi se umwuka wera wo turanza tugategereza abantu bazagorwa n'ubuzima ibintu byarananiranye ubukristo bwaratunaniye akaba ariko tukamera nk'aba bantu bo mu Efeso Pawulo yahuye n'abakabaza mwakiriye umwuka wera ubwo mwihanaga bati umwuka wera ntituzi niba yaranaje mwabatijwe mu batizo ki bati tuzi wa Yohana bantu b'Imana dukeneye no kwakira umwuka wera akatwigisha uko tubaho mu buzima bushya biragoye kuba umukristo udafite umwuka bibiliya iratubwira mu Baroma igice cya 8 ngo abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana ngo abo ntabwo baba barabyawe bya bindi bisanzwe ahubwo baba barabyawe n'umwuka w'Imana Imana itugire neza amvuga icyanyuma ariko ntimuntera amabuye iyo wanyuze aho burya wagenda bakajya kubatizwa kubatizo twabiciye amazi ariko ni ikimenyetso cyo guhamya kavuga ngo navuye muri byabo napfanye na Kristo ariko nzuranywe nawe ukabihamya mugabo umwe yigeze yandika ku mubatizo avuga ukuntu kera ari umu babita ngo iki ba omoniye mu gisirikare cyo mu Bwongereza yari omoniye mu bihugu byo mu Barabu umuntu yarakizwaga ari no mu Isilamu bakamureka rwose akavuga ati genda wikirizwe ariko umunsi yabatijwe niwo munsi bamwicaga aza kwibaza aravuga ati ariko ibi bintu abayisilamu basobanukiye iby'umubatizo nge ntazi ni ibiki ajya gusanga iyo ubatijwe hari ikimenyetso uvuze watuye mu isi y'umwuka uvuze ngo bya bintu ntago bikira amagambo ahubwo mbiteyeho ikimenyetso ntabwo nkiri wa wundi nemeye umusaraba wa Yesu nemeye no kubitangaza ku mugaragaro bantu b'Imana hari imbaraga ziri no mu mubatizo kandi zo zishobora kudufasha mu kwaturira n'abandi bakamenya ngo hari Imana iri mu ijuru hari umusaraba wa Yesu Kristo kandi uwo nguwo niwe ngiye guhamya mu buzima bwanjye bwose ndakwinginze muntu w'Imana ubundi wowe utuye muri iyi mitaka yombi utuye kuko biroroshye cyane abantu banga kumara amazi akiturira ku mupaka kamera nk'abanyacyangugu buri abanyacyangugu tuba tuzi indimi zombi
ushobora kuvuga mwarigerire nkagusubiza ngo naturally kandi mwe ntimwamenye ibyo ari byo ariko uzamutse haruguru hariya nawe ukavuga ngo ugamba ki ahita avuga ati harya bavuga ngo iki birungiye ibintu nk'ibyo ngiye wakwengera hariya hirya wavuga uti harya bavuga ngo iki abatanzaniye nibindi nk'ibyo ngiye hari abantu rero twanga kujya muri Yesu ngo tujyemo neza tugatura ku mupaka ugatura aho ngaho ukavuga uti Yesu nzakizwa ngo nkabye nk'aba obedi oya nzibera hano kame mumbe umusirimu agakiza ko muri iki gihe 21 siècle gasobanutse kagasirimu kameze neza kandi buryo utuye ku mupaka umenya indimi zombi umenya ururimi rw'Imana ukamenya n'urwa niyo mpamvu ucanga abantu ni nayo mpamvu nta muntu uraza ngo akubwire ngo nsengere nayo mpamvu nta uraza ngo akubwire ngo gye nakizwa gute nuko ntabwo ari ibintu akuzi kubera iki kubera ko indimi zombi urazizi kandi reka nkubwire ikindi buryo yituranye n'umuntu amaherezo birangira uriye ku biryo bye kera ngituye hano hirya Kabeza twari duturanye n'umugabo w'umunyakenya n'umugore we tuba mu gipangu kimwe muri za ghetto ukuntu bari bazi gukaranga abantu b'Imana twahanyura buri gihe umugore akavuga ati ariko mbegurukarango byarangiye ibyo biryo tubiriyeho twariyeranje tubagira inshuti tugera ugukora uko dushoboye amakuru yanyu uko tukitambutsa amakuru ese muraho ariko byarangiye tubiriye kubera iki duturanye nabo nawe nukomeza gutura bugufi bwa Satani azateka uzahumurirwa kandi amaherezo uzabiryaho niba utamaze n'igihuna biryaho icyo nshaka kukubwira ni iki ngiki niba uri muri Yesu jyamo neza umaramaze uve mu bintu byo gutaratamba hariho nababa ubunyine muri mu masengesho mumaze igihe mutuyaha reka 40 irangire avuga bati sha ayo umwaka twarayakubise ubu twebwe tuje imana igiye kubi reserve irahari twibere hano kugeza umwaka utaha twongeye kujya muri 40 twongere tunyaruke tugaruke duture hano hari nabatihangana akavuga ati 40 wenda nabantegereje bikaba birebire akavuga ati ku cyumweru se buriya naturahe ku cyumweru reka nihute nge hano yava gusenga agahita yongera kwigarukira hano akibera hangaha kugeza kwa kabiri hongeye kuba ndi materaniro akongera kiyeza akitunganya uzare kuki twi ntabwo nzi niba mukibikora mwebwe nyine ariko aho twabaga twagiraga ibintu byitwaga ngo nurukarabiro ntabwo wajyaga kuza mu nzu y'Imana utanyuze mu rukarabiro hano wo kwihanira kuki twiyeza tugiye kuza mu rusengero ntitwiyeze tugiye kugera mu ngo zacu ntitwiyeze tugiye kurya ntitwiyeze kiriya gihe cyose mureke tuhitemo gukizwa kandi tumaramaze Imana idufashe kandi Imana itugire neza umusara wa Yesu ni ukuzuka umusara wa Yesu ni recycling n'ahantu twongera guhinduka b'umumaro ariko nitutagera kuri uyu musara wa Yesu dukomeza kuba dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro byacu iyo tutageze kuri uyu musara wa Yesu dukomeza kuba tutaraba umumaro ku Mana kandi aho uyu mugabo twiyemeje gukurikira bazarangiriza natwe niho tuzarangiriza ariko Imana yatanze umwana wayo ngo umwizera wese akizera izina rye ahabwe ubushobozi bwo kongera kwitwa umwana w'Imana icyo nicyo nkwingingira icyo nicyo ngusabira kadusenga Imana bene data bakoze mushobora kujya kwicara Imana ibaho umugisha reka dusenga Imana birashoboka ko waburi hano ukabuvuga uti oya namenya aho ntuye munsi y'umutaka wa Satani ni unyobora ni ungenga reka uyu mugoroba ubu wawe mbese wahaguruka tukagufasha gusenga ntibikwiye kugutera isoni ushobora guhaguruka rwose tukagufasha gusenga uhari uhaguruke tugufashe gusenga Imana iguhe umugisha hari n'undi yahaguruka hari n'undi yahaguruka hari n'undi yahaguruka Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha ntugire isoni n'ubuzima bwawe uri kurengera iyi tariki yakubera itariki yo guhinduka iyi tariki yakubera itariki utangiriyeho ubuzima ugahinduka nawe umumaro mu maso y'Imana